Abari hirya kibakwire. Madederi w'icyubahiro kigukwire, kibakwire. Njye muzi mu kanisa, ni umurokore muzima, ni mwiza bitavugwa. Aririmba nka Rusuferu, acuranga nka simfoni, ahorana uturimbo tw'agakiza nk'utwa James na Daniel. Utwo araturimba nkasimbuka, mama ya Mungu, nkakizwa, nkumva ninduye no kubatizwa, nkaba nareka n'agacupa. Dusibe ko mukundira gukizwa, ndanamureba nkumva ubushagare nakwirariye itsindwe ntiryanyobora. Gusa nicyo kigero cy'uko Imana izikorera biguru ni ibitesi impunda zeri inyuma duze, muri make arabengera. Ariko akambengukwa we, namusama nk'amagara na saa 12 nazi mukumva ko bavuga. Ndamureba nkumva najya muri Amerika nta visa, nkakora amadolari nkajya mwohereza, niyo navunika. Gusa nzi ko nzatahamukwa, nkamutamago, nkamurongora. Ibihiye bibwa n'abafite inkwi sha, ko urwanjye ari rumwe se shahu, rwera ruracana, rwakonja rukaryama. Ubwo urumva yanyiteza? Gusa icyo mukundira nabwira ni imfura, azi kuganira. Mukundira ubuntu n'icyubahiro azi gutanga, agitanga kugishaka cyane. Ukiheje iyo uzi kugikoresha, nta kabuza arakigukwiza, kandi iyo wagishegeye ntazi guhakana. Ni imfura, azi kugabana mu turimo tw'urugo, ntasigana, akorana umwete nk'usigana. Waba unaniwe akiryamira, ibindi akabyikorera, ntawe ukabyuka yiryamira, ibisigaye ukabyisorera. Agira icyubahiro cyabakwira. Mba mbaroga, niyo utari wamubanjura nabura icyo akuzimanira. Mugongo mugari mekera impanga, ntiwagira icyaka aturiye ikiyaga. Nabo kibakwire cyangwa kibamburwe, kibakwire bakidukwiza, kibakwire. Njye muzi mu nzira cyane, uwo mwiza ansura mu nzozi. Agenda byiza yisekera, agira agashinya keza gakumbuza umwijima. Burya kunyuzaho yitambukira aba aguhaye indi mpamvu yo guhindukira. Gusa urahindukira ukimurirwa, kuko yiyambarira ya makanzu meza Satani ataratangira umwuga udoda. Gusa burya ijisho rari ntabwo ribura aho ripfumurira. Burya kabaye icwende nikoga, nta kirusha ivu rihoze gutwika. Agira amayeri menshi arenze ay'abakama ashaka inyama. Mu isomo ryo kwiyorobeka yabatiza urufu rugakizwa. Nabo se kibakwire cyangwa kibamburwe? Kibakwire. Nta kibakwire bakidukwiza, kibakwire. Njye muzi mu kabari, ikibero cyuje amaribora, abahandwa n'umubiri babobezaho amabyeri, kigenda juru nijoro yagenda atera imbabazi. Asohoka yiyambariye injamba igana agakandara, yakwinjira ibara bose bagahindukira, umwana, umusaza. Azi icyubahiro abagomba, apfa kuburagura akarikeri hama ugakanda akanyenyeri, maze ako kenda ncabure bucya kabaye rumbi. Bashinja kubarumbira niba ture niho abyukira, icyo kigatuma munenga. Gusa niba icyubahiro atanga kimutunga, ndamushima. Erega no ku bwa kera umwami yagiraga abamukeza, icyubahiro bakakimukwiza, akanswe bakimwishyurira. N'ubundi twese ntitwakora mu birusha. Nawe se kibakwire cyangwa kibamburwe? Kibakwire. Kibakwire bakidukwiza, kibakwire. Njye mubona mu mayunda ahinduranya amabara, nkibaza yakura, nkashoberwa. Ijisho rya mukuru utirya mbutira mwerera mu gihe urungano bayicariye ikabarumbira. Mbega agashinga nshimye iyo mpano zuba! Iyo nza kuyivuka nari gushima Imana, icyubahiro nkakikwiza rwose. Yari kubimaye inka nkazimenyera abayiragira, kuko bamwe barironda bakibagirwa kuyigiha, abibuka bakagitanga. Rwose nanjye mbahaye icyubahiro, namwe kibakwire rwose, kibakwire. Njye twahuriye mu miduha, nishigije urabibona, batatu nkanjye yababyara. Gusa tereka inzara nk'utarigeze ibyara. Numvise anyita bro, kandi mbona ngana na mama. Ubwo ndavuga ni karame mukecuru, ndi mukecuru, ni nyogokuru wa nyoko we mwana haramu. Nkashanga sibwo nkomyi yombi, nkasaba imbabazi nzira ijambo mukecuru ry'icyubahiro. Nawe se kibakwire cyangwa kibambure? Kibakwire. Aha kibakwire bakidukwiza, kibakwire. Yirirwa mu biro agatahira mu birori, ku kazi afasha wese umusabye nta mushiha, icyo kikamutera kuzamurwa mu ntera kubw'icyubahiro aho abamuyobora. Mu cyaro afite akana, arakora ngo kabeho, ibindi akabyumva mu nkuru. Ubundi mu bisanzwe nta mwana urera undi icyubahiro kimukwire, kuko afite icyo arasamira. Nabo kibakwire cyangwa kibambure? Njye kibakwire ndakizi. Bamwe bacyamamarizaho, abandi bakakinyuraho, ako wakima nkagishyira iwanjye nkajya nyatsa uko bukeye. Ndakizi icyo giteleviziyo kinini kiba mu mihanda ya Kigali cyabuze iwacu mbuga ngari. Namwe kibakwire, ariko njye kibakwire ndakizi. Bamwe bakinyuraho bakarangara, abandi bakagisoma. Njye rwose ndahazi i Remera kiri icyo cyapa cya Mützig kiragize rijya ku Murindi. Namwe kibakwire, ariko gitera ishaba we. Kera nari nzi ko kiza ukuze, ngo burya umuntu arakivukana. Cyaba gito cyangwa kinini kibura abo kikurura bakagukunda, byanarimba bakagusohoka. Yemwe yemwe, igikundiro si ikintu. Namwe kibakwiriye, nubwo mu nda ari kure, cyo ntikibakure n'inyuma kiragaragara ukabibona. Ugifite arakigendera, gitunzwe n'abavuga rikijyana, gusa gitunze abakibungabunga. Yemwe yemwe, igitinyiro si ikintu, namwe kibakwire. Maze rero kibakwire, mwana wa mama, urabe wumva iyo nzira ugannye yayobya ntiyobora. Unukira ababyeyi ubahesha icyubahiro, nabo kibakwire ntikibakwire. Kandi namwe abumviranye, njye ndabasezeye, nigire aho gitetse hacyahanenze. Kandi ngo burya abari matwi mabi uvuga rimwe bakumva kabiri. Ibyo navuze ntibisaba bikiriza, birumvikana. Ubwo nyine uwumviranye turi kumwe yarararutse, ariko namwe simbacira iteka, icyubahiro kibakwire.